Yesu ashimwe, Imana ibahe umugisha, tubahaye ikaze kuri Ntabwoba TV kandi muri ya gahunda ya isengesho ry'umunsi. Imana y'amahoro ibahe umugisha mwinshi kandi dukomeje kubashimira no kubaha ikaze bari mu Rwanda, abari hanze y'u Rwanda, hano muri Afurika, abari Burayi, abari muri Amerika, abari Canada, inshuti zacu zose aho muri. Shalom, shalom. Yesu abahe umugisha kandi tunezerewe n'uburyo mukomeje kubana natwe. Inama muduha uburyo mukomeza kutwereka ko muhari, turabibashimiye. Imana y'amahoro ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Ndagira ngo rero nk'uko biri dusome ijambo ry'Imana, dufate umwanya dusenge, dusengere umunsi wacu, dutegure umunsi wacu, dufate igihe cyo gushyira umunsi wacu mu maboko y'Imana. Iki gitondo uyu munsi uze kukubera mwiza, wowe uri nijoro Imana ikubere maso, Imana ikubere imbaraga, Imana ikubere umufasha, Imana ikubere ingabo igukingira mu byubamo, aho hantu uri muri icyo gihugu uherereyemo, mu bintu byose wirirwamo, mu byo ukora, ibyo bintu byose werekeza amaboko yawe, Imana iguhe umugisha mu izina rya Kristo Yesu. Dusome ijambo ry'Imana, igitabo cya Samweli cya mbere ibice 11, turasoma umurongo wa mbere, tukomeze turaza kugarukira nko ku murongo wa 8 cyangwa wa 9. Bibiliya ijambo ry'Imana iravuze ngo, hanyuma Nahashi umwamoni arazamuka agereza ahateganye n'Iyabeshi Galeyadi. Abiyabeshi bose baramubwira bati, dusezeranye isezerano maze tuzagukorere. Nahashi umwamoni arababwira ati, niba mwemera ko mbanogora amaso y'iburyo, tuzasezerana mbihindura igitutsi mu kubisiraheli bose. Abakuru ba Yabeshi baramubwira bati, ubu turetse iminsi irindwi kugira ngo dutume intabaza zigende igihugu cya Israheli no mu ngabano zacyo zose. Nuko nihabura niharamuka habuze uwo kudutabara, tuzagusanga. Nuko intabaza zijya i Gibeya kwa Sawuli, batekerereza abantu ayo magambo. Abantu bose batera hejuru ijwi rirenga bararira. Uwo mwanya Sawuli azakurikiye inka azivana mu murima, arabaza ati, abantu babaye bate ko barira? Bamutekerereza ibya Biyabeshi. Sawuli yumvise ayo magambo, umwuka w'Imana muzaho cyane, uburakari buramuzabiranya cyane, yenda inka ebyiri arazitemagura, aziha impuruza azoherereza mu gihugu cyose cya Israheli. Arazibwira ati, utazatabara na Sawuli na Samweli, uku niko inka ze zizagenzwa. Maze bafatwa n'umushyitsi uvuye ku Uwiteka, bahagurukira icyarimwe nk'umuntu umwe. Sawuli ababarira i Bezeki, Abisiraheli bari 3,000, Abayuda bari 3,000. Nuko babwira za ntabaza bati, muzabwire Abiyabeshi Galeyadi muti, ejo ku gasusuruko muzatabarwa. Nuko intabaza zirara zibibwira Abiyabeshi, baranezerwa. Amen. Bibiliya ijambo ry'Imana ivuze inkuru ya Abiyabeshi kandi Abiyabeshi Galeyadi. Abiyabeshi Galeyadi bagize igihe bifuza kugira icyo bashobora kwinjiza cyangwa kwakira cyangwa umugisha babona cyangwa se ikintu bashobora gukora, basanga ushobora kugira icyo abamarira ni Nahashi umwamoni, umwami w'abamoni. Arababwira ngo, ibyo bintu mwifuza ko nabakorera, namwe murabizi uko mbishoboye, ndabibakorera, ariko ibyo bintu ndabibakorera a kondisiyo, ngiye kubanogoramo ijisho ry'iburyo mbihindura igitutsi. Si ukugira ngo ahari wenda mbahe icyo mushaka, ahubwo bihinduke n'igitutsi ko kubisiraheli bose ko iki kintu cyabonetse ariko ku ngurane y'ijisho ry'iburyo. Mbese uzajya babonana icyo mwishimanye, ko mubonye icyo mwari mukeneye, ariko anongereho ngo ariko bakibonye kibakuyemo ijisho ry'iburyo. Niko bijya bigenda, hari ubwo umwanzi atwiba umugono, hari ubwo umwanzi ajya yifuza ko tugera ku bintu, ariko yaraducogoje, yaraduciye intege, yaraduhinduye abanyantege nke, yaradukoresheje ibyaha, yaraducogoje, twarabaye nk'abandi. Abiyabeshi barabyanga, baramubwira bati, ibyo bintu uvuze
kubera icyo tugukeneye tuzaza utugenze uko ushaka ariko duhe iminsi irindwi yes duhe iminsi irindwi tubanze dutume intabaza mu bihugu byose mu gihugu cyose cya Israheli no mu bindi bihugu bituranye no mu bindi bihugu bihereranye na Israheli nitubura umuntu uzaturengera nitubura umuntu uzadutabara na hashwe tuzaza tugenze uko ushaka uko kuntu uvuze tuzaza ariko utugenza kuko ibyo tugusaba turabikeneye kuko ibyo tugusaba turabikennye nta nubwo dufite uri mutabazi ariko reka tubanze turebe ko hirya yawe nta wundi muntu wadutabara Imana ishimwe ko hirya iwaguha igisubizo ariko agucogoje hirya iwaguha igisubizo ariko akunanije hirya iwakugirira neza ariko biteze umutego w'ikibi Imana ishimwe ko hirya harandi maboko Imana yagennye ashobora kukurengera Imana ikora ku bwongo bw'abantu biyebeshi Gariyadi ngo batume intabaza ngo zizenguruke igihugu cyose ngo zigera ni Gariyadi Intabaza zigera igipeya kwa Sauli. Sauli ngo avuye mu murima akurikiye inkazi ngo asanga abantu bose b'igipeya ku misozi barimo bararira baraboronga bababajwe n'inkuru bari kubwirwa n'intabaza zivuye ya Beshigariyadi. Ubu hari ubwo umuntu abaraho agira ngo hari gusenga byarananiye sinyibasha gusenga sinyibasha kuzamura dauri mu ijuru gusenga byarananiye makuba mfite yatumye nakibasha no gusenga isengesho ngo numve rirenze profe rirenga ibati ry'inzu yanjye ariko reka nkubwire hari abera b'Imana baba kubikumba bazirikana bene wabo Amina hari abera b'Imana bazirikana bene wabo n'umwuka wera arahagije gutanga ibyifuzo byacu umwuka wera arahagije kuko hari abantu niba abantu bakugikumba cy'amasengesho mubo turi kuvugana mubo turi kuganira muri iki gitondo mubo turi kuganira muri uyu munsi umuntu uri kumvira ijwi umuntu ugezweho n'ubutumwa bwiza hari igihe ujya ubyumva ko winjira mu bihe by'amasengesho wakimbika wasenga ukumva abantu barakumanukiye ukumva ugize iki cyo gusengera runaka ukumva izina rya runaka riraje ukumva ibintu biramanutse ukabisengera utabyitayeho utari wabiteguye umwuka wera abagwinduye nk'intabaza gutakambira runaka uwo muntu ukujeho Imana ishimwe cyane n'ubu turi gusenga ufite intege nke kubera amakuba yakugwiriri ariko turagusabiye mu izina rya Yesu nk'intabaza turavuze ngo Imana ikurengere turavuze ngo Imana igutabare turavuze ngo Imana imenye ibyawe turavuze ngo Imana igenderere ubuzima bwawe Imana igira ibintu ihindura na hashi nta gukureme ijisho na hashi nta kugenza uko ashaka na hashi nta ntagere ku ntego ye Imana nikurengere igihe na hashi yagambire kugira icyo kugirira icyo gukoraho icyo gihe kitaragera Bibiliya iravuga ngo Sauli avuye mu murima azamukanye n'inka zihinga ngo ageze mu baturage harabaza ngo abantu bararizwa n'iki abantu bari kuzwa n'iki ko bacuze umuborogo bateye ijwi hejuru bari kurira basakuza n'iki cyabaye ngo bamutekereza amagambo intabaza ziri kuvuga zivuye ya Beshigariyadi ziri kubabwira ati mubimenye bagiye guseba ntibaseba bonyine natwe turaseba nibyo uwera wese umuntu wese usenga abakwiye gusenga akibuka na bene wabo kuko igisuzuguriro n'igitutsi kiri kuri tuyishime kigomba no kuboneka kubera abagenzi be bitirirwa izina ry'Uwiteka nicyo gituma dukwiye gusengeranira aho umuntu wese ari kuko gutukwa ku izina ry'Uwiteka ku bwa runaka byafekta bikora bigira ingaruka no kuri runaka wundi witirirwa izina ry'Uwiteka uwo nawe yitirirwa ni nayo mpamvu na hashi yavuze ngo ntabwo mbihindura igitutsi kubiya Beshigariyadi gusa ahubwo ni igitutsi ku Bisirayeli bose ndagusengeye mu izina rya Yesu mwene data nawe nagusengeye turasengeye mwene data wese ufite intege nke uri mu gihe kigoye ashobora kugwa mu mutego uzahindura igitutsi kikaza ku izina ry'Uwiteka iryo twitirirwa Uwiteka atabare icyo kintu na hashi agambiriye kitaraba kuko atari igisabo kuri we gusa uwo nguwo cyagirirwaho ahubwo ni n'igisabo ku bitorero bose bitirirwa izina ry'Uwiteka turasenze mu izina rya Yesu Uwiteka akugirire neza agutabare na hashi atarasohoza inama ze Imana ishimwe cyane Bibiliya yavuze ngo iki Bibiliya yavuze ngo Sauli afata inka ebyiri arazitemagura ngo azihazantabaza arazibwira ngo nimugende muzenguruke igihugu cyose mubwira Abisirayeli mubwira abantu bose nyoboye mubabwire muti umuntu utazatabarana na Sauli na Samweli ngo batabara biya Beshigariyadi inka ze ni uko zizagenzwa ngo ibyo yabitewe n'iki ngo umwuka w'Imana ngo yaje kuri Sauli cyane
Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe, Imana ishimwe ko igigabinga bikoreza n'umwuka wayo, Imana ikoreza umwuka wayo akabakunga bizarengera ubwoko bwayo, igakora ibintu itimbwiraga ibintu itateguye biturutse mu muhate, biturutse mu mugabane, biturutse mu mugambi w'Imana kugira ngo irengere intore zayo. Sawuli ngo yumvamo imbaraga zimeze gutya, atemagura inka ze zari nzima, zari zimufitiye umumaro. Yo, ngo arazohereza. Bibiliya ivuze ngo iki? Ngo abantu bose baravuga bati dutabarane na Sawuli, dutabarane na Samweli. Bibiliya yavuze ngo boherezwe igishyitsi, ikintu kimeze nk'ubwoba giturutse ku Uwiteka. Iri sengesho ry'uyu munsi ritera imitima y'abakwiye kugira icyo bakora, ritera imitima hari ubutabazi bwawe, ritera imitima ibitsa icyo ukennye, ritera imitima ubwoba igishyitsi, guhinda umushyitsi gutera ubutabazi mu buryo butari bwiteguwe, biriturutse ku Uwiteka kugira ngo izina ry'Imana ridatukwa ku bwawe. Nuko Sawuli abwira intabaza ze musubira iwanyu, musubira i Yabeshi-Galeyadi, mubwira abantu b'Yabeshi-Galeyadi muti ejo ku gasusuruko muzatabarwa, ejo ku gasusuruko muzatabarwa. Mwene da, narije kukubwira ngo ntutange ijisho ryawe, ejo ku gasusuruko tuzatabarwa. Ntiwemere ko ijisho ryawe nahaje ryana, ejo ku gasusuruko tuzatabarwa. Nakunze Imana cyane muri iri jambo ry'Imana. Bibiliya yavuze ngo batabarwa ku munsi ukurikiyeho, kandi bari basabye Nahashi w'Umwamoni, bari bamusabye iminsi irindwi. Ariko Bibiliya yavuze ngo Sawuli avuga ko ejo ku gasusuruko bazatabarwa. Reka mubwire, iminsi baguhaye ntizagwira, iminsi baguhaye ntizajya, iminsi baguhaye ntuzayisohora, iminsi baguhaye ntabwo ari uzashyitsa. Ejo ku gasusuruko, Imana ishimwe, ejo ku gasusuruko ya minsi baguhaye itaragera, ya minsi wasabye itaragera, ya minsi bagutegereje itaragera, ejo ku gasusuruko uzatabarwa. Kuko intabaza zizanye inkuru nziza. Reka mubwire, narindi gutabaza, narindi kugusabira, narindi kugusengera, ndatabaje. Ijuru riravuze ngo ejo ku gasusuruko, iminsi yo gusaberamo, iminsi yo gusaberamo, iminsi yo kumwara itaragera, itarasora, itaraba yayindi irindwi wasabye, ejo ku gasusuruko uzatabarwa. Naringize nti ntutange ijisho ryawe, ntiwemere ko rinogorwa. Ibyo ukennye nibyo koko urabikeneye, kandi umwanzi arashaka ko abiguha ari uko ijisho rikuvuyemo. Wari umunyembaraga, wari umunyabubasha, wari ukuboko k'Uwiteka, wari intwari y'Imana, wakoranaga n'Imana. Ibyo bintu ukennye bita uramenye, ntiwemere gutanga ijisho ryawe ry'iburyo rigumane. Kuko intabaza turatabaje, kandi amakuru tuzanye ni meza. Amakuru aravuga ngo ejo ku gasusuruko. Ejo, haleluya, ejo ku gasusuruko tuzatabarwa. Ni inkuru nziza bari barakira ivuye kuri Sawuli. Njye nkubwira inkuru nziza nkuzana ivuye ku Mana. Iravuze ngo ejo ku gasusuruko tuzatabarwa. Nahashi azategereza ko tujye kumubwira ko adukuramo amaso ahebe, ahubwo tugiye kumwigira ubwenge, tujye kumutumaho. Ni ku ijambo ry'Imana aho ryarengera ivu ngo batumare bagira ati noneho ejo muzaze mutugenze uko mushaka, uko twavuganye, ngo babacarubeti babaca inyuma, ngo bagenda babica ingabo ngo z'Abamoni ngo zirapfa zishwe, ngo zishwe n'Abisiraheli n'ab'igimbeya kwa Sawuli bose ngo barabica. Bibiliya ijambo ry'Imana iyivuze icyo ibivuze ngo Imana ikoherereje ubutabazi buzagira ububasha ku bintu byari bigiye kukugiraho ububasha. Reka dusenge Imana. Ijuru rirabyanzuye, ejo ku gasusuruko uzatabarwa, ejo ku gasusuruko uzatabarwa, ejo ku gasusuruko uzatabarwa. Ya minsi ntizarindira kugera, ya minsi ntizarinda kugwira, ya minsi ntizarinda ubwigerwaho. Ese ntimwabyumvise ko ku munsi wa 13 w'ukwezi kwa 12 kwitwaga Adari, ariko itegeko n'iteka ry'umwami byendaga gusohora ngo abanzi b'Abayuda babagireho ububasha, ariko ngo mu isengesho ry'iminsi itatu basenze ngo birahinduka, Abayuda baba aribo bagira ububasha ku banzi babo. Birahindutse, ntutange ijisho ryawe, ndanezerewe we, ntutange ijisho ryawe. Ntiwemere ko igitutsi kijya ku izina ry'Uwiteka, ntiwemere ko bazavuga ngo ni ya ntwari y'Uwiteka yananiwe, ntiwemere ko bazavuga bati ni wa wundi wahogozaga, waririmbaga, wasengaga, niwe wacogoye amera nk'abandi, niwe wibye, niwe wa ntiwemere ko bihinduka igisaba kubitirirwa izina ry'Uwiteka. Koko inkuru y'intabaza iravuze ngo ejo ku gasusuruko tuzatabarwa.
reka dusenge mu izina rya Yesu. Imana y'amahoro iguha umugisha. Imana y'amahoro iguha umugisha. Imana y'amahoro ikumvire. Imana y'amahoro ikugenderere. Imana y'amahoro igutabare. Imana y'amahoro iyungure umunsi wawe. Ubemo ibyo utari witeze. Ibyo abantu batatekerezaga. Ibyo abantu batari bategereje. Hari ibyo Imana iguha muri uyu munsi wawe. Ubwo iguhaye uyu munsi ukaba utapfuye. Ubwo iguhaye uyu munsi ukaba uramukama abandi bahereye bapfuye barangiye. Ukabonye uyu munsi Imana iguhereyemo n'ibyo ukenye. Kuko ari nta cyatuma igusigariza umubabaro. Ari nta cyatuma igusigariza guseba. Iguhemo uyu munsi wawe. Imana iguhemo n'ibyo ukeneyemo. Mana mu izina rya Yesu Kristo. Uri Imana y'imbaraga nyinshi. Uri Imana y'ubutware. Uri Imana y'ubushobozi. Uri Imana ivuga bikaba. Uri Imana itegeka bigakomera. Turasenze mu izina rya Yesu. Uyu munsi wacu na hashi yari iteguyemo ko tumubwira ngo naza nogoremo ijisho. Ngo arijyana tugire icyo twifuza. Ngo duhe icyo tukenye. Ariko birahindutse kuko intabaza z'ijuru, kuko intabaza zo mbasengesho zitangaje inkuru. Iyi nkuru natwe tuyishingikirijeho. Biba yavuze ngo abiyebeshe Galiyani, ngo bamaze kumva iyo nkuru ngo baranezerwa, ngo barishima, ngo baranezerwa, banezerwa n'inkuru. Natwe turanezerwe ko irya minsi itazagera, irya minsi itazasohora, ibyo bintu bitazatubaho. Uwiteka ko atwoherereje umwuka uvuye mu ijuru uhanze kuri Sawuli, agize ubutwari kandi igishitsi ndetse n'umushitsi. Ugenze uko imitekerezo yacu n'ibyifuzo byacu biri, kandi uko imigambi yawe iri kuri twebwe abari kugenza umunsi wacu. Kuko uzi ibyo wibwira kutugirira n'ibyiza si bibi, kugira ngo tureme umutima ibyo tuzabona hanyuma. Turagushimiye ko udukunda, turagushimiye ko utwitayeho, turagushimiye ko udutabaye. Ntiwemeye kandi ureke kubyemera. N'ubundi waravuze ngo kubwawe uzabyikorera. Kubera ko nta cyatuma izina ryawe ritukwa, ndetse ngo ishimwe ryawe ntuzari ibishushanyo bibajwe, ngo n'icyubahiro cyawe ntuzagiha undi. Na hasha aba yari uvuyeho ubutabazi yazabyirata akavuga ngo nijye umugejeje aha, yazabyirata ngo iyatangira ntabwo ari uyu, yazabyirata ngo iyatambona ntabwo abageze ahageze. Icyo cyubahiro kigasa n'ikimugarukiye na hasha. Ariko kuko Uwiteka abikoresheje ukuboko kwe kwera, icyubahiro ni icye, ishimwe ni irye. Izina ry'Imana yacu nirihimbazwe. Turagushimiye kutugire neza Jehova. Imbaraga zawe zikomeze kugaragarira mu bitorero, kuko uri Imana igigororera abayishaka. Izina ryawe nirihimbazwe kutugiriye neza. Munsi wacu turagushimiye kuduhaye, kandi tukatuwinjiranyemo ibyiringiro bishya. Izina ryawe nirihimbazwe kubwa Yesu Kristo Umwami wacu. Amena. Imana y'amahoro ibahe umugisha. Uwiteka abiteho. Imana ibaramburire amaboko. Ibyo mwifuza mubibone, nimuhaha muronke. Aho mwifuza kuhagira muhagere. Ingendo muri gutegura zibabere z'umugisha. Ingendo muri bugende, wagenda n'amaguru, wagenda na moto, wagenda n'imodoka, wagenda n'indege. Uru rugendo rwawe uri bukore muri uyu munsi, Imana ikugende imbere. Imana iguhire. Imana iguha amahoro. Imana iguha umugisha mwinshi. Yite ku byifuzo byawe. Imana igusubize. Ndagukunda, ndagusengera, ndakuzirikana. Ni mwene so tuyishime. Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen.